Nongeye kubashimira kandi mbaha ikaze kuri Mukire TV. Nge nitwa Mr. Slam. Uyu munsi reka turebere hamwe uko ushobora kumenya nimero za telefone zikwanditseho kurangamuntu yawe ndetse n'uko wazikuraho. Ibi ni ibintu byiza kandi ukwiriye kumenya nk'umuntu utunze smartphone cyangwa se ukoresha indi telefone isanzwe. Guha ikaze, nge nitwa Mr. Slam. Uyu munsi ugomba kubimenya kuko hari abantu bashobora kubona nk'irangamuntu yawe bakayibaruzaho amanimero ya telefone ukaba utabizi, ku buryo bashobora gukoreraho nk'ibyaha cyangwa se ibindi bintu bitemewe n'amategeko, ugasanga by'ukuri ni wowe leta ikurikiranya. Nyuma yo kureba iyi video rero uramenya uburyo ushobora kwiyandikuzaho nimero ndetse n'uburyo wareba nimero zikwanditseho. Ngo ayikaza, niba utarakora subscribe hano kuri Mukire TV, uyu ni umwanya wo gukora subscribe. Turi kubategurira amasomo menshi cyane azajya abafasha mu buzima bwanyu bwa buri munsi, ndetse nk'uko mudahwema kukwereka ko mudushyigikiye mu bijyanye n'ubworozi bw'inkoko ndetse n'ibindi bintu bifasha mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Uyu ni umwanya wo kuba wakora subscribe. Ngo ayikaze. Mu kureba nimero za telefone zikwanditseho rero, ugomba gukanda iyi kode tugiye kukubwira kugira ngo umenye nimero za telefone zikwanditseho. Ibi ntubikerense kuko ni ibintu byagufasha mu buzima bwawe, kuko umuntu aramutse yiyandikishijeho nimero ku irangamuntu yawe, ibintu yakoreraho byose ni wowe byabazwa. Niyo mpamvu ukwiriye kumenya nimero zikwanditseho ku irangamuntu yawe. Nta bindi rero, uzakanda iyi kode tugiye kukubwira, akanyenyeri 125 akanyenyeri ushyireho nimero y'indangamuntu, hanyuma ushyireho urwego. Ahangaha uzahita ubona nimero zikwanditseho. Ibi nubona bidakunze, uzakande akanyenyeri 125 urwego, hanyuma uhitemo ururimi rw'Ikinyarwanda cyangwa Icyongereza, hanyuma uhitemo rimwe mu kureba nimero zikwanditseho. Kurikiriza step turi kubwira, hanyuma ushyiremo nimero y'indangamuntu yawe, uguhitamo rimwe. Nimero y'icyangombwa bagusaba ni nimero y'indangamuntu, hanyuma bimaze kuyishyiramo uhita ubona nimero za telefone zikwanditseho zanditse ku irangamuntu yawe. Yes, ubu ni uburyo bwa kabiri ushobora gukoresha. Mu gihe uburyo bwa mbere bitakunze, wakoresha code 125 akanyenyeri nimero y'indangamuntu urwego, cyangwa se wahitamo 125 urwego ugakurikiza amabwiriza, wahitamo ururimi rw'Ikinyarwanda, hanyuma ugahitamo rimwe nimero y'icyangombwa, kongera ugahitamo rimwe, ugashyiramo nimero y'irangamuntu, ugahita ubona nimero za telefone zikwanditseho. Yes, ubu ni uburyo bwa mbere. Hanyuma rero umaze kubona nimero zikwanditseho, ugasanga n'urugero harimo nimero utazi cyangwa se nimero udakoresha cyangwa se nimero ya simukadi waba warataye, tugiye kubwira kode uzakoresha, ugahita wiyandukuzaho izo nimero, kugira ngo izo nimero niba utazikoresha warazitaye cyangwa se utazize, hari abandi baziyandikishijeho, uhite uzikuramo kugira ngo ube safe, wumve uri safe kabisa, indangamuntu yawe ibaruyeho nimero ukoresha kandi uzi neza. Wiyandikuzaho nimero rero ni ibintu byoroshye cyane. Uzakanda iyi code, uzakanda 125 1 urwego, nurangiza ushyiremo nimero ushaka kwiyandikuzaho, hanyuma ushyireho urwego, hanyuma ushyireho nimero y'indangamuntu, ushyireho urwego. Yes, ubu ni uburyo bworoshye wakwiyandikuzaho nimero. Ubu ni uburyo bwa mbere, 125 1 nimero ushaka kwiyandikuzaho, 1 nimero y'indangamuntu yawe, urwego, hanyuma ukareba uko bimeze. Mu gihe ibi bidakunze rero ubona byanze, uzakanda 125. Yes, 125 125 urwego, hanyuma uze uhitemo ururimi ushaka gukoresha, haba Icyongereza cyangwa Ikinyarwanda, hanyuma nyuma yo guhitamo ururimi uzakoresha, uzahitamo kabiri wiyandukuzaho nimero. Yes, uzahita wiyandukuzaho nimero, bazagusaba gushyiramo nimero y'indangamuntu yawe, uyishyiremo,
nyuma yo gushyiramo nimero y'indangamuntu hazaza nimero zikwanditseho ndetse hazaho na nimero bakubaze nimero ushaka kuyandukuzaho. Yes, hazaza nimero zikwanditseho bakubaze nimero ushaka kuyandukuzaho. Aha rero nta kundi iyo nimero uzahita uyishyiramo, wuzuze kuri aka gafishi baguhereza ko gushyiramo nimero ushaka kuyandukuzaho. Nyuma yo kuyandukuzaho ibintu bizaba bimeze neza, uzaba uri safe ku buryo nta kibazo uzagira cy'abantu bashobora kuba bariyandikishije kuri nimero indangamuntu yawe utabizi. Iyi rero ni kode udakwiriye gukerensa mu buzima bwawe, cyane ko mu gihe ushobora kuba warabuze nk'indangamuntu, ushobora gusanga hari abantu bariyandikujeho cyangwa se warabuze simukadi, ubu buryo umuntu ashobora kuyikoresha ikwanditseho bivuze ko ibyo yakoreho byose ari wowe byabazwa. Byaba byiza rero umenye nimero zikwanditseho, izo ubona utazi cyangwa se utagikoresha ukaziyandukuzaho, cyane ko birafasha. Birafasha kuko indangamuntu niba yandikwaho nimero zigera kuri enye, ubwo nyine hagizeho wikuza ufite andi mahirwe yo kuzagura izindi simukadi ku buryo busanzwe kandi bworoshye, ku buryo mbese nta kibazo byagira byaguteza. Yes, rero aka ni akantu k'ingenzi nifuje kubagezaho hano kuri Mukire TV. Ndabashimiye cyane. Niba utarakora subscribe, uyu ni umwanya wo gukora subscribe kugira ngo dukomeze tubategurire n'utundi tuntu tw'ingenzi twabafasha mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Murakoze cyane.